Pasika nziza bakristo bavandimwe Kristo yazutse ni muzima Alleluia Alleluia Ku minwa yose ijambo riho ni rimwe no kuvuga ngo Alleluia Pasika nziza Amasomo y'iki cyumweru cya Pasika ku manywa afite intumbero yindi kuko ntabwo ari butubwire ukwizuka rya Yezu ryagenze nkuko tubisanga mu masomo ya nijoro cyangwa mu byumweru bigiye gukurikiraho aho batubwira abagore bajya kumva bo Yezu abonekera hamwe muri bo ukwezi uheretse intumwa ahubwo amasomo y'iki cyumweru aratubwira ngo nimwitegereze maze nange muri icyo mwibwira muhereye ku cyo mumaze kumva irya mbere ni mu gitabo cyakozwe n'intumwa twa cumi tatangiza kuri mirongo itatu na gatatu aho Petero afata ijambo akabwira imbaga yari aho ati mwese muzi ibyabaye muri Yudeya yose bihereye mu gahereye ya nyuma ya batisimu ya Yohani yigishaga muzi n'ibya Yezu w'i Nazareti ukuntu Imana yamusize amavuta y'ubutore ibigirishije Roho Mutagatifu ikamuha n'ububasha nuko yagendaga agira neza ahanyuze hose akiza abahanzweho na sekibi bose kuko Imana yari kumwe nawe natwe rero turi abahamya b'ibyo yakoze mu gihugu cy'Abayahudi kimwe ni Yerusalemu bamwishe bamanitse ku giti ariko Imana yamuzuye ku munsi wa gatatu imuha no kwigaragaza atari kuri rubanda rwose ahubwo ku bahamya batoranijwe n'Imana bakiri hakiri kare twebwe abariye kandi tugatukanywa kumwe nawe aho amariye kuzuka mu bapfuye nuko awutegeka kwamamaza no guhamya muri rubanda ko ari we wasigweho n'Imana kuba umucamanza w'ubuzima n'abazima n'abapfuye abahanuzi bose bemeza ko umwemera wese azaronka imbabazi z'ibyaha abikesha ububasha bw'izina rye iryo ni isomo rya mbere isomo rya kabiri ni mu barandikiye abanyakorosi ya Paul Mutatifu na none umutwe wa gatatu ni kweza kuri kane isomo rigufi rwose ati bavandimwe uwo mwazukanye na Kristo nimuhanire ibyo mu ijuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana nimurangamire iby'ijuru aho kurarikira iby'isi kuko mwapfanye na Kristo none ubugingo bwanyu bwihishe hamwe nawe mu mana aho Kristo azigaragariza we bugingo bwanyu icyo gihe namwe muzagaragara muri kumwe nawe mu ikuzo yisesuye Ivanjiri ntagatifu ukayanitswe na Yohani mutwe wa 20 ribe kugeza ku murongo wa 9 Yohani aragira ati ku wa mbere w'isabato Maria Madalena azindukira kumva utaratandukana asanga ibuye ryavuye kumva nuko yirukanka asanga Simoni Petero n'undi mwigishwa wa wundi Yezu yakundaga arababwira ati nyagasani bamukwiye mumva none ntituza aho bamushyize Petero arabaduka na wa mwigishwa bajya kumva bombi bagendaga birukanka ariko wa mwigishwa arusha Petero amaguru amutanga kugera kumva nuko arunama abona imyenda irambitse ariko ntiyinjira mu mva Simoni Petero wari umukurikiye abarahageze yinjira mu mva abona imyenda irambitse n'igitambaro bari bapfukije umutwe we kirambitse hamwe n'imyenda ahubwo kitarambitse hamwe n'imyenda ahubwo kizingiye kwacyo ahandi hantu nuko amwigishwa wari wageze imbere kumva na warinjira aritegereza maze aremera kugeza ubwo bari batarasobanukirwa ibyanditswe bivuga ko yagomba kuzuka ava mu bapfuye iyo ni amagambo y'ivangiri ntagatifu isomo duhawe kuri iyo munsi wa Pasika ku manywa ni ritubwira
umugore Maria Madalena wazirutse mu gitondo ngo hakira akijima gake butari bwatandukana. Tuzirikane ko Yuda yagiye ari mu ijoro mwijima ari wose, Yesu amaze gupfira ku musaraba ku isi hose ngo hacure umwijima, arashyingurwa ijoro riraba, noneho butangiye gucya gahoro gahoro. Maria Madalena yiyemeje kujya kumva aho abandi bose batinya kujya, we yiyemeje kujyayo. Iyo ni isomo rya mbere duhabwa hari n'ivanjiri y'icyumweru. Ntabwo turi bubone Yesu uyereka Maria Madalena, bizabaho nyuma, ariko ikibanza ni ukubanza kugira urwo rukundo wo kuvuga ngo njyewe ndumva mu mutima wanjye, bitararangiriye aho ngaho, ngomba guhora nkajya kumva. Urabona andi mwandi mavangiro azabwira ati abagore bangahe bari bitwaje amavuta, bari bitwaje ibiki n'ibiki. Maria Madalena ikimutwaye ni ukujya gusura imva, nta kindi, nta kujya gusiga amavuta, nta kujyana n'abandi bantu, ari wenyine. Papa Benedikto wa 16 yigeze avuga ati ukwemera ntibushobora kuba rusange, ukwemera gutangira ari ukwawe, wamara guhura na Yesu ukamubwira abandi, ariko nawe abandi ukaba uri umuhamya gusa, ntabwo ugiye kubasimbura, nabo bagomba kumwiyemerera buri wese akagira umwanya wo guhura nawe mu kwemera kwe. Maria Madalena ni urugero rw'uburyo nawe ushobora kuba warigishijwe n'ababyeyi cyangwa ukagira abantu mu bana bemera cyangwa ukagira abo musengana ukagira abakina baki, ni byiza rwose, ariko bishobora kurangira ari ukwemera rusange, ari ukwemera kw'abandi. Ugomba gusaba kwihurira na Yesu cyangwa se ukorwa urugendo rw'ukwemera, bigukuraho amarangamutima, bigatuma ugira aho ushamikira rwose mu buzima bwawe nk'umukirisitu. Maria Madalena aragenda, aha naho hari indoro eshatu zo mu kwemera. Hari indoro ya Maria Madalena, hari indoro ya Petero, hakaba n'indoro ya y'umwigishwa Yesu yakundaga, tumenyereye kwita Yohani kuko niko kiriziya bitwe guhera mu ntangiriro, ariko nahitamo kumva ko umwigishwa Yesu yakundaga bisobanura inzira y'umwigishwa w'ukuri, nawe ubwawe ukumva kuri we kugira ngo ukore urugendo rwawe rw'ukwemera umwigishwa w'ukuri, wa wundi uhoza umutwe ku gituza cya Yesu yumva uko umutima utera, umwigishwa w'ukuri wa wundi ubona nta Imana agahitamo ukurikira atagombye guca ku ruhande, umwigishwa w'ukuri wa wundi ufite indoro y'ukwemera. Maria Madalena rero ngo akigera kumva abona ibuye ryavuye kumva, amabuye amenshi turagendana kumva z'imitima yacu, tukaba dukeneye ko hari undi muntu warikuraho kugira ngo dushobore kugira ukwemera nyako. Ibuye ryavuye kumva, yamva y'agahinda uhoramo, yamva yo guhora mu mateka yawe yahise mu mabi, yamva y'umujinya uhorana, yamva y'ubunebwe, yamva y'intege nke, yamva y'ingeso zakunaniye, yamva y'uburwayi bwanze gukira, yamva yo kwiyemera, yo kwikuza. Hari ukuntu usanga ari ikibuye kinini cyane gikeneye abandi bagikuraho, ngo akigera kumva, urumva yaragiye kureba mu mva, kwa kuri nyine uba ufite ikibuye gituma ugahora mu mva, ugahora usa nk'ushyinguye bidashobora kubona nyakuri izuka nyine ry'ukuri. Abantu benshi rero bahora muri izo mva, niyo mpamvu aho kureba uwazutse bahora batekereza abapfuye, aho kubona ko uwapfuye yageze mu buzima bundi bagahora bajya kumushakira mu mva. Maria Madalena arirukanka kuri ubwo buryo, ariko agize Imana hageze ngo abone ibuye ryakuwe kumva, irarushanya rwose ko nta mbaraga yabishyizemo kuko ntazashobora gushyiramo, nyamara Imana ubwayo yaryikuriye. Ibuye ryavuye kumva rero, akimara kurikubita amaso ahita afata umwanzuro, nta kabuza n'abantu batwaye umurambo wa Nyagasani. Urumva hari ibyo ushobora kubaho muri ubu buzima ureba gusa iby'abantu bakoze, n'abantu batwaye umubiri wa Nyagasani byakozwe na ba bandi, ugahora ufite abantu kiri urubanza,
muri kino gihe muri aya bamadini ya yadutse na nabandi bigisha binyuma bari kugenda bakabirya no hino usanga mu yigisho zabo harimo ibintu cyo guteranya abantu nabanda ahubwo indwara rwora yibona barakuroze hano harabaroze hano harabakina baki guteranya imiryango ndetse ukuroga no murya ba nabantu gufatira umwanzuro kubigaragara hari abantu babaho ubuzima bwabo bari bagusiyo kubaho ureba iby'abandi bakoze iby'abantu bakora bikagarukira aho ngaho ntushobore kurenga mugere kuri Maria Magdalena yafashe umwanzuro ati nabantu batwaye umubiri wa nyagasani ye ubuzima bwe bukaguma aho ngaho ugomba gushaka abagomba guhamwa n'icyaha gusa ariko utareba kuri iby'abaye kuko ikintu cyabaye burya cyose cyaba ikiza cyaba ikibi kigomba kudusigira isomo nukireba ukabonamo abandi gusa hari ikibazo ntagushobora kwemera nizuka kuko uri kurebera nyine ku bantu iby'abantu bakora n'abantu bari kubikora rero Maria Magdalena akagira ikintu kizi cyakora cyo kwiruka akiruha akavuga ati ntabwo nshobora kubisobanukirwa ngiye nyine reka negera umuryango reka negera abantanze kwemera reka negera ababanye na Kristo muri kino gihe abantu bose buri wese yigira umwigisha w'ubwe akigira no kwigisha abandi nta kutegeza ngo mbese ababanje imbere yanjye bemeraga iki akamara ukuruhekane muri kiriziya n'icyo ngicyo ababanje bemeye iki ugasoma ugasobanukirwa ukanibusa ko umukristo muri kiriziya gatolika isoko y'ukwemera kwe ntabwo ari bibiliya gusa hari n'uruhekane rwa kiriziya gatolika guhera ku ntumwa kugeza kuri uno munsi haraba nta kintu ushobora guca mu kino gihe kibuza abandi benshi babiciyemo ne nabigenza ni kugira ngo nshobore kwinjira muri iyo njyana banyuzemo menye ukuntu mu kibazo iki niki bagikemuye ndasimbukiye ku maranga mutima gusa kubera ko aravuze ngo bambwiye iyo ni indoro ya mbere kureba ibiri kuba abenshi bakaguma aho ngaho ntibage kuri ibigaragara ariko nabyo ni buro bateye iyo ntambwe ya mbere n'agatambwe gato kureba icyakurikiyeho ni ukwiruka bose bariruka urukundo ntirushobora guhagarara urukundo ruhora rwiruka niyo mpamvu iyo umuntu avuze ngo ndagukunda rukabona nta dusiriprize kuba nta kintu kigutunguza na kimwe uzamenye ko harimo ikibazo urukundo ruradutungura guhora rero ushaka ibishya bituma kwa rukundo rwawe rushaho kuba rwiza n'ukwemera nuko nguko ukwemera kuva ngo ndemera byarangiye nkuva ngo nta kintu na kimwe wemera ariko iyo ukwemera kuva ngo ndemera ariko nishobora gute uhora buri gihe ushaka uvumbura kugira ngo urusheho gusobanukirwa agiye rero kubwira abigishwa abandi babiri umwe turamuzi izina rye bari tubwira ko ari Petero undi bakavuga ati umwigishwa Yezu yakundaga icya Imana ngo mve ko ari wowe none wumve ko nawe ugiye kwiruka ariko ko umutima ugiye kubanza gusaba kwirukanswa n'urukundo urukundo ruriruka n'ibitekerezo birimo urukundo birihuta ngo biruka bombi ariko ko wamwishwe Yezu yakundaga abwa mbere kugera ku mwe urukundo ntirushobora kugira ikintu kirutangira kuko urukundo rama urukundo ni roho urukundo burya ni roho rurihuta rero kuko nta bariyeri iba mu rukundo agera ku mva ariko ngo ntiyinjira cyakora yarebyemo abona ibitambaro bisa nk'ibitarimo ikintu iyo ni indoro ya kabiri ni ukureba witegereza si ukureba gusa ngo ngubwo n'abantu abantu benshi bareba bagahita batira umwanzuro ati oya kureka maze ndebe niba ari abantu batwaye umurambo ko umurambo w'abayahudi bashyinguraga umubiri wambaye ubusa nk'abikorera abisilamu bakora bakawurenzaho amashuka ni gute uwo muntu yabanze gukuraho amashuka agatwara umurambo wonyine akora n'igitambaro cyo mu mutwe akagishyira hariya ku ruhande harimo ikibazo ariko ngo abibonye aricecekera ntigira icyo akora ntabwo byatugendera ku muvuduko umwe no mu kwemera niko bimera hari abihuta bakagira iyo bajya ni byiza cyane iyo batihuta nk'abayobye ariko hari n'ugenda gahoro akagira ubwo agera ku kwemera kwamaze gukamuka nk'amarangamutima ubundi abiruka cyane akenshi bajyanwa n'amarangamutima bagenda biruka bashakisha ibitangaza bashaka gukizwa bashaka ubuhanuzi bashaka utwo tuntu dutuma abantu benshi basa ubwo nk'abibeshya kuko amarangamutima wa menshi
bigari mpanga ikintu kimeze nko gushyushya imitima gusa ariko nyuma ko abantu akeneye ikindi gikomeye kurusha kugenda rero intambwe ku ntambwe niyo ntambwe Petero yagendeyeho kandi birumvikana Yesu yari yamubwiye mbere yo gupfa ati ngiye nagusabiye kugira ngo ukomere mu kwemera numara gukomera mu kwemera ukagira aho gushikama uzakomeze n'abandi ntabwo rero umuntu ufite ubushishozi agomba kugendera mu maranga mutima ugomba kugira ukwemera guhamye ufite aho gushikama iyo mpavu ngo wahagereye mu mva yarinjiye aritegereza abona buri kadetaye ukwako abona buri kabango ukwako ntabwo atubwira umwanzuro yafashe yagumya uko Petero ni ikimenyetso nyine cy'umukuru w'intumwa ni ikimenyetso cya papa ni ikimenyetso cya episkopi bagomba kubanza kugira ubushishozi buhagije kugira ngo bagire icyo bemeza wabwishwe Yesu yakundaga nayo ngo arinjira aritegereza yanzuri ya gatatu ni ukuvuga ngo ni ukurebesha umutima arebesha umutima noneho ngo aremera biri kutubwira icyo bikutubwira ko kugeza ahangaha bagasoza batubwira ngo ntibari bagasobanukirwa n'ibyanditswe bitagatifu n'icyo byanditswe bivuga ni ikintu gikomeye cyane intambwe ya mbere yizuka nimva irimo ubusa imva irimo ubusa cyo kimenyetso cyo kwezi yazutse ntabwo ari cyo ariko hari imva irimo ubusa n'urutambaro tuzingiye ahantu intambwe ya mbere yo mu nzira zo gukira ibikomere no gukira ibituremereye byose ni ukubona ko ntacyo turi cyo ni ukubona ko turi mu busa ni ukubona ko twabaye cyane ni ukubona ko wenda twashengutse ni ukubona ko nta gihari nyine iyo bimeze bityo ushobora kugira uburyo butatu bwo guca muri izo nzira ushobora guhita ushaka abagiranabi babikoze akenshi bagwa ku bantu ukibagiza ko urugamba turwana rwari urugamba na Sekibi ushobora no gutukumbura te ko uretse maze nibaze harya ubundi nageze aha ngaha bigenze biti ugashakisha rero ugashakisha ukoresha ubwenge bwawe ugashakisha ukoresha imbaraga zawe ugacukumbura iyo ndoro ya kabiri agushobora no kuvuga uti oya ibyabaye ndi kubibona ariko mu kwemera hari ikirenzeho ni intambwe rero mu by'ukuri izuka rya Kristo mu bapfuye nicyo ritubwira ngo kutubwira ngo jya kumva ariko umenye ko kumva nta buzima bugihari ubuzima bwamaze kugera ahandi ni ukwemera ukwemera kwacu kudufasha kurenga ibigaragara kwinjira avuga nti ubona ko ari tese wundi wundi kuri koko pasika ni iki ngo pasika murabizi ko bikomoka ku Kiyebureyi ne kiva nako ku Kiyebureyi kiva ngo kwambuka passage kwambuka twambuka tuva hese tujya he abayisiraeli batangiye iryo jambo bavaga mu bucakara bwo mu Misiri bagana mu isezerano rishya yewe uyu munsi ngomba kwambuka mba hamwe mbahamwe ngomba kwambuka mba muri ubwo bujiji nyine njya mu gusobanukirwa ngomba kwambuka mba mu bwoba njya mu kwizera no mu mahoro ngomba kwambuka mva mu gushidikanya njya mu kwemera gushyitsi ngomba kwambuka mva mu rupfu njya mu buzima ngomba kwambuka manuka ku musaraba nkamenya ko hari imva ariho nkamenya ko amaherezo ari ubuzima bw'iteka basika ku Mukristo ni ugutera iyo ntambwe ituganisha hehe ku buzima bw'iteka aho niho tugomba kujya rero ni ryo twumvise mu isomo rya kabiri aho Paul Mutatifu atubwira ngo twebwe abapfanye na Kristo niturekeraho kubaho tureba mu mva ahubwo tubeho tureba mu ijuru nimuharanire ibyo mu ijuru nimurangamire iby'ijuru aho Kristo yagiye ariko mu ijuru ntibihinduke kureba hejuru kuko nta kintu uzabona ibice byonyine mu ijuru iyo kwigira amarangamutima yo kudaheranwa kugira amarangamutima yo kuvuga ngo nibyo koko
ntacyo nshobora guhindura ku mateka yanjye kugeza kuri uyu munota wa none. Ntacyo nshobora guhindura ku byambayeho. Ntacyo nshobora guhindura ku byabaye ku banjye. Ariko nshobora kubirebesha indi ndoro. Nshobora kugira indoro nshya yo kureba ibyambayeho, indoro nshya yo kureba ibyabaye ku banjye, indoro nshya ifasha kureba ubuzima nkabwerekeza ahantu hazima. Ibyo ni byo zivuka rya mbere. Izuka rya mbere ni ukuvuga ngo ibyahise byarahise, ntacyo nabihinduraho, ariko sinshaka kuba umucakara wabyo. Sinshaka guhora nsubira mu buhamya bumwe bw'urupfu. Igihe cyageze ngo ntangire kuvuga ubuhamya bw'uburyo umuntu ashobora gutsinda urupfu akoresheje ukwemera. Aho niho rero Yohani Mutagatifu atujyana, cyangwa yishwe Yezu Kristu yakundaga, rero mpamvu nifuza kuguma kumwita gutyo, kuko afite ukuntu adushushanya, afite n'ukuntu aduhamagara. Aragutumira, arantumira ati reba, urebe kuri, maze wemere ko Imana ishobora guhindura ubuzima bwawe, wemere ko Imana ishobora guhindura imyumvire yawe, Imana ishobora guhindura imitekerereze yawe. Koko tugumya kuvuga nyine ko twemera ko turi abakristo. Ariko se wasobanura ute ukuntu duhora dutekereza gupfa gusa, cyangwa dutekereza abapfuye gusa? Tunatekereza ni baratuvuga tuti bageze iyo bajya. Kuko nkanjye ubu ndibaza, igihe mama yitaba Imana yahawe amasakramentu yose, yemeye se n'abapadiri bagiye iwacu bamuha amasakramentu, ubuse bakabarwayi, penetensiya, ukaristiya. None se niba nemera imbaraga z'amasakramentu, kuki nshobora kumva ko ubu ngubu mama akiri mu mva? Oya. Noneho niba n'umuntu yarabayeho muri buno buzima akunda Imana agira neza, wenda hakaboneka abagiranabi bakamwambura ubuzima, kinumva ko za ndangagaciro zose zamuranze zaheranywe n'urupfu? Izo karya niba twemera ko Kristo yazutse mu bapfuye, nitwemere ko abacu bageze iyo bajyaga, kandi ni ukuri ko twaremewe kujya mu ijuru. Ese n'umuntu yarabatijwe agakomezwa, agahazwa, akagerageza kubaho mu rukundo, nyuma agahohoterwa akicwa, cyangwa se agapfa wenda bitunguranye, kuki numva ko uwo muntu yagiye kure y'Imana? Niho Paul Mutagatifu atubwira nyine kuri uno munsi ati nyabune, nimurangamire ibyo mu ijuru, nimubeho nk'abategereje kubonana, kuhura n'abacu bageze iyo bajya. Ndetse twiyibutsa ko burya iyo umuntu amaze gupfa yaragize neza akajya mu ijuru, igitekerezo cyo gupfa ntabwo cyo kimwe n'uko aba ari mu buzima nyine, ntaba yarigeze anahura n'urupfu, anyuramo igihe agendeye urupfu ntiruba rugihari, nako igihe ruje we ntaba hari, aba yagiye, ntabwo ushobora kubana n'urupfu. Urupfu iyo ruje uba ntuba ugihari, murabusana buri gihe. Noneho wowe ugakomeza mu buzima, iyo ukomeje mu buzima rero ushobora kubabazwa n'ibiri kubera muri iyi si, ariko ntabwo wumva icyo ari cyo gupfa, kubera ko ntabwo uba ururimo nyine, ntabwo uba ururimo. Ushobora kumva ko abacu bageze muri ubwo buzima, nako kumva icyo ari cyo izuka ry'abapfuye. Noneho bigatuma natwe tumaranira, byagiye bimubona ko twifuza kujyayo kubanayo nawe, bigatuma natwe tumaranira ko igihe n'icyo natwe tuzahamya tukagenda tukajya kubana n'abacu. Kuko niba twemera ko Kristo yapfuye akazuka, azira ko agiye gutegura ibyicaro, icyo ngomba kumva ko ari igihe ngomba gutegereza. Oya, iyo nikigera mwemera mukunze, niringiye n'impuheze, kubera intenke za muntu zitabura, ntakabuza uwo nguwo nzamusanga. Izuka rya Kristo niryo risobanura amaherezo y'ubuzima bwacu. Mujye gusaba umutwe wa 15 yanditse Abanyakorinto 15, ubusome wumve neza ukuntu Paul Mutagatifu asobanura ko niba Kristo yarazutse akaba ari muzima, natwe twazukanye nawe. Niba kandi atarazutse, turi abanyabyago kurusha n'abandi, kuko twaba twaremeye ubusa. Ubwo rero byaba ari ikibazo, kuko kuba umuntu ashobora kuba avuga ko ari umukristo, akaririmba, agahimbaza, akabyina, agasenga, ari ugasanga afite amarangamutima y'urupfu, aho kugira amarangamutima y'ubuzima. Ukuzuka kwa Kristo ni uko nguko, na ngo ugomba kutuganisha. Hari ikindi rero kigaragara muri izuka rya Kristo. Nibyo koko, turi kuva mu cyaha tugana mu buzima, turi kuva mu bubabare tugana mu kubabarirwa no mu rukundo rw'Imana. Ariko abigishwa ba Yezu babonye ibikinguye, nasobanuye mu kandi kanya
yumva tugomba kureba Kristo akazikingura cyangwa umutatu bakazikingura uwo ari gukora umutatifu niwe waje gukuraho kiriya kibuye cyari kiri kumva Yezu natwe aza kureho ibyo bibi bishobora kuba twegetse kumva zacu bikatubuza kureba hanze no kureba kure ariko ngo hari imyenda yasigaye aho ngaho imyenda yari ihambirije umupfo yasigaye mu mva nk'ikimenyetso cy'uko abari baje niba koko baraje gutwara umurambo ntibishoboka kuko uburyo byanditse mu Giheburayi nako uburyo byanditse mu Kigereki mu by'ukuri uvuga ngo byagumanye ya myenda yagumanye forme iri mu mubiri w'umuntu ariko n'uhuri mu busa bago yasohotsemo yavuyemo gute nk'ibyo nibyo bizuka nyine ubire wahinduka kundi avamo noneho binjawe ni myenda yambaye kwa kundi bari bayisize imyenda y'abapfu isigara mu mva uwazutse azukana umwambaro mushya Kristo ntiyagomba kwinjira imyenda y'abapfuye mu ngoma y'ijuru natwe niko bigenda n'uwo batisimu yacu mu ntangiriro za kiriziya y'abakristo ababatijwe bambaraga umwenda batisimo icyumweru cyose noneho ku cyumweru kikurikiraho ikitswe kitwita icyumweru cy'impuhwe za nyagasani bakazana ya myenda yabo bari bambaye bakayitanga ariko mu by'ukuri bakagenda bakayidepoza bakayishyira ku mva z'abatagatifu cyane cyane z'abamaritiri bahowe Imana yo kwerekana ko ubuzima bwabo noneho bugiye mu Mana kandi ko bafite ari kubasabira bageze mu ngoma y'ijuru rero niba natwe twarazukanye na Kristo nitureke imyambaro yacu ishaje imyambaro ishaje turayizi inabi yose ukwiheba kose ukubura ukwizera kose ariko no kugira imigambi mibi yariyo yose bituma duhorana mu myenda tuguma mu myenda mu muntu gisazira kandi twarahindutse abantu bashya muri Kristo Yesu izuka rya Kristo rero natwe nitureke iyo myenda igume mu mva noneho twebwe tuzamuke tubeho turangamiye ijuru rizahoraho none ikindi rero kigomba kuturanga dusanga nyine muri iki muri ibara Paul mutatu yandikiye abanyakorosi nuko n'imikorere yacu igomba kuba imikorere mishya imikorere irangwa n'izuka imikorere igaragaza ko Kristo watekereza ko yapfuye ko birangiye ko afite ubuzima buhoraho maze natwe uyu munsi mukuru wa Pasika ube koko umwanya wo kuvuga ngo umwemera wese azaronka imbabazi z'ibyaha abikesha ububasha bw'izina rye uwo ni Petero mutagatifu natwe tuba bemera Yesu Kristo twemere ko dushobora kwarega ibyaha byacu byose kandi ko niba tunamwemeye dushobora kwakira imbaraga nshya zituma dushobora guhangara ubuzima tutagendeshejwe n'amarangamutima yacu gusa abo twiyemeje cyane cyane nuko twemera wazutse mu bapfuye ari muzima kandi nyine ko nta kabuza ko azahoraho nagira ngo rero dushimire Imana kwa Yesu Kristo maze tumwereke abacu bose wenda ba bagiye abageze badusabire abakiri mu nzira nabo tubasabire ariko noneho tunamwereke natwe ubuzima bwacu uko buri imbere y'Imana ugushidikanya kwacu imyijima y'ubuzima ibibazo byose bituma dusohoka tubimwereke dusohoke muri izo mva twinjire mu buzima buhoraho reka twumve akaririmbo k'uyu muhanzi nyakwigendera Kizito Mihigo utwibutsaho Kristo ari we muzuka mbere mu bapfuye ariwe ko yatsinze urupfu ko natwe ubwacu tuzatsinda niba turi kumwe nawe uwo Kristo wazutse n'abaho umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Muzima, ni muzima, ni muzima, ni muzima.
kumwe ni muzima.